Rwanda online reka mwagira bakubwire ngo umunsi umeze ute ejo ni kuri St Valentin ngiye kugeza rero inkuru y'umuntu umwe yari umutinganye ariko icyoje nuko atinganaga na muramu we umusaza w'umugore St Valentin rero y'imyaka ingahe ya mbere ya covid gatoya yaramuraburije kuko nibwo yaje gufatwa muti byagenze bite ibisanzwe nzeye imana evode nzevo kora subscribe like ndetse na share inotive Rwanda ni channel yanyu ndabakunda cyane aha ntago uko bibagura nubundi sivuga uwo muntu uwariwe ari ukubabwira ahatuye byo wenda si ikibazo atuye ahantu hirya mu gashyushya ni mu Busanza ni Musanza bw'i Kanombe Kanombe ni umurenge umwe wa Kicukiro mu mujyi wa Kigali uwo mugabo ni umutinganyi abantu bazi ko ari umutinganyi wenda sinzi n'abantu bose babizi ariko birazwi akazi akora ngira ngo yarakaritse ariko yaracuruza agacuruza ibintu by'amakara hari n'inzego yabagamo ntabwo zivuga kujya wenda na muraburiza umugabo rero ujya hano nanditse ko abatinganyi haba abatinganyi bafite n'abagore simbizi pe ariko we afite umugore ndetse n'abana abantu baravugaga kwa kundi bari mu kabari ugasanga afata nk'umuntu w'umusore areba sinzi icyo yakurikizaga atangira kujya mukora koraho nanjye tujye tujya tunasangira akavuga ngo karakana ngo ni keza kandi avuga nta basore ati wazakantereti mugutiretera gute ati mugore dusangire kumuhusa urukora mu kabari ugasanga muguriye inzoga ati mbaro zamuze nako mu buhe buryo nge nkumva ntabyumva ariko kama ni umutinganye kandi ukuntu yivugishaga yisekeshwa ni ibintu biri aho ngaho kuba ari umutinganye hari n'abandi batinganye babaho ariko twe icyaje kudutangaza ni uko hari umwana w'umuhungu ni musaza w'umugore we wabaga mu rugo banamurihira yaje gusanga ahubwo nawe baratinganaga babyumvikana aho babiziranyeho bagakunda kuba bari kumwe hari ukuntu abakire barabizi bafite ngo umuntu avuga ngo ni imandwa ye ati kanaka ati barakumwe na kanaka agirana na kanaka naye yari mu kabari bakagenda n'abati buriya aba abona umutekano bisa asa n'ushinzwe bisa umutekano uwo muramu we numva ngo n'umugore yabazi ko musaza wari kumwe n'umugabo we akumva nyine afite sekreta avuga ati umugabo wanjye nawe yaba ari hose nta kibi yakora kuko ari kumwe n'iki ari kumwe na musaza wanjye kumbe ntazi ko musaza ahubwo ari mugenzi we batingana ariko sigeze kure numva ngo waragiye uko ahantu baguha umugore nyamugore munabyarana urangije ufata na musaza we utangire kumujyana mu byo bintu byo gutingana ntuze kugura ngo watingana bate nanjye simbizi twumva abantu ngo nabatinganye ariko hari uburyo nyine baba yaba ngo guhuza ibitsina guhuza ibitsina babihuje mu buki aba bana bahuje ibitsina uburyo babihuza ari byo ntazi rwose ni mubibaza uwo mugabo rero mbere ya covid gatoya kuri St Valentin urumva n'uwo muhungu aramaze gukura kuko umuhungu yaratangiye kaminuza kuko umuhungu wagendaga gukura niko mbese umubano we n'uwo muramu we wagendaga wiyongera cyane nyine bakavuga ngo akurana na muramu we bisugire ko ari umwana wo mu rugo nyine bagendana nabivuze umugore ntacyo byamurebagaho kindi cyane akagenda abona baramugura ibintu byose yashyashyana ngo ajye no kuri kaminuza akajya amusura buri gihe akunda muramu we kumva ko ari ibisanzwe kumbe baratinga hari kuri St Valentin imwe rero umuhungu yari yaratangiye kaminuza avayo aza mu rugo rwaje mbere y'umunsi umwe wa St Valentin ku nyine baragenda we na muramu we mugabo mu rugo biciye muri jaridire barimo banywa bisanzwe yamushyizeho amaguru arimo simbizi bisa nk'aho ari kumucira nk'inzara batangira kuganira bavuga ati St Valentin ejo uranteganyiriza iki ese umusore bakunda se ati yaba ati nzagukorera iki se aba ati noneho simbizi yamubwira ibintu byinshi ko bazasohoka bakajya ku Gisenyi ndetse bakanararayo kumbe aho bicaye mu kajaridin barimo kunyweramo inzoga umwana mucirina n'undi nzara umugore yicaye mu cyumba hari hazari arabumviriza we ntabwo wari wamucuwe ariko yaguye ku kiganiro agira amatsiko yo kucyumva uburyo umugabo ataye kuva mu bwira uburyo noneho yabaye mwiza yazanye ibitama sigaye afite ibitama byiza ewa fan base yanamusoma n'ubwo ngo bavate yihangana tuzabikoreje turi ku Gisenyi umugore byose arabikurikirana arabyumva murati kumbe urukundo rwabo ni hariya rugeze umugore yari karumye aragenda ajya mu cyumba cye ararira arihanagura ariko ntiyagira ikintu ababwira
bariye bararyama bisanzwe mu muryango ukiye mu gitondo umugabo amubwiye si gahunda yamubwiye agiyemo wa muhungu nawe avuga ko nawe yanuka asubira kuri kaminuza ati waje uyu munsi uvuga ngo uje hano mu rugo kuri kaminuza uhise usubira yikubera iki abaza ubwase ko gahunda wari ufite y'akazi ko nawe wari ufite iyo gahunda ijite umugabo atari ko wabyibura ko amafaranga amashara saa y'urugo arugo ari ngiye we wenyine akoreshwa ngura arabihorera umugabo ubwo baragiye baratega umugore nawe arabomeka baragenda no ku Gisenyi umugore nawe ayayo ariko uwo mugore hari undi mugore yagwishutse nyina mu gishe inama arabwira ati turabomeka tu barabomeka baragenda bajya ku Gisenyi bajya kuryoshya umugore nawe yigira mu nguni hafi aho ngaho areba ibyo barimo mbese bari injoyinga nk'abatinganyi nyine umugore uko bagira afata udufoto nawe wamugenzi bafata udufoto bafata udufoto baragenda bafata icyumba cyo kurara aho ngaho na wa mugore nawe yatashye yagumye aho ngaho na wa mugore mugenzi we ariko bimwanga mu nda bigeze aho mu masaha sita z'ijoro gutyo aragenda ahonda kuri rwo kirwa rugi bari barahemo umugabo we nawe na musaza we abandi bati habaye icyo kingura kingura umugabo arakingura kingisimu arakingura umugore nawe mugenzi we bitabije mu cyumba aha niho uri gukora aryamanye na musaza we sivuga wambwiye kuri wari ku kazi unarara ku kazi akazi muramu n'ubuna kabonye nese we mwana wa mama musaza wanjye aha niho kuri kaminuza wari wagiye koko si yukubeshya ibi bintu ni ibiki isoni zarabishe icyari St Valentin nyine kiba St Valentin abantu barahurura ariko umugore nyine amugirira ibanga aravuga ati no nta mpamvu kuguhitaza wani n'iki ariko nakubonye ntiwambonye ahita agenda ajya kwirya bakora afashe ikindi cyumba na wa mudamu mugenzi we baracya barataha icyaje kuba nuko umugore akiza nyine nta kindi yakoze yahise avuga ati ibi ni umwanda n'uwanabyumva nta nubwo binashoboka noneho umugabo yagasambana agasambana n'abandi bahuri gusambana n'abahungu nk'uko agasambana na musaza wanjye ntibishoboka icyo yakoze ni iki yafashe ibintu bye arapakira n'abana be barigendera abwira umugabo ko atinyeje gatanya ngira ngo n'ubu gatanya bayigeze kure ariko ntabwo bakibana inkuru ntabwo ari uko wenda ari uko abo bantu babatinganyaho cyangwa ni iki noneho gukora ayo mabi noneho ukanakora mu muryango hafi kwa muramu wawe rwose ayo ni amahano njya mbivuga abantu wenda bashobora kuba bafite ibibazo byo mu mutwe imana uko yaturemye aravuga ngo abantu ngo baba baravutse ku buryo uvuka ugomba kurongora umugore ukarangura n'abahungu noneho ukarongora n'abaramu bawe aya iyo ni umwana njya mbabwira ngo dufite abantu bize ibintu by'ubumenyi bwo mu mutwe mudutegurije murabizi mwarabyize amasomo menshi mwigisha mufata ibiganiro byinshi abantu biga abantu bongere bagaruka ku muntu ikiganiro cyane kiba kishakubwira ngo mbese abantu twongere twigarurire mu bumuntu dukore iby'abantu tutarukanye n'inyamaswa abazungu bo mu bumuntu n'abaryamana n'inyamaswa asanga umugore ngo afite imbwa baryamana bafite ipusi bararana ibyo bintu ni ugutuma umuntu abantu bure mufitemo ubushobozi mu gukora ubushakashatsi munashaka icyatuma tugaruka kuba umuntu njye ni icyo kintu mba nshaka nacyo ni ikiganiro cyanjye kigamije pe ntabwo ari ukuvuga ngo iyi nkuru imeze gutyo kuva ngo uraryohewe n'inkuru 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 ntabwo byagenze bityo byagenze bityo aya njye mba nshaka ko byibura inkuru iyo ikintu tugusiye turabura iki ngo twongere tube abantu harabura iki abana bacu bari kurebwa gute abana bahora muri telefone umwana wasaga imyaka y'ingahe arimo ararira amashuri y'urukoza soni muri telefone arimo arareba ikintu kiri iki bavandimwe bavandimwe mu banyarwanda nagira ngo rwose tugaruke ku muntu icyo kiba kigamije ndabakunda cyane nzeyimana evode nzevuga bye.